nagombaga kukubera umugabo mwiza aho kwangiza igihe nshakisha ibintu byiza mu buzima. Wari warampaye andi mahirwe ngo nisubireho, sinabyumvaga ndetse sinari mbikwiye, ndetse ubu ndumva byarancanze kuko wowe ntiwari kubikora nk'uko nabikoze. Wenda hari icyo wari guhindura, ndetse nawe ubu urumva ari bibi cyane. Uri mu muhanda ufunguye, waragiye ariko ndacyagushakisha. Ni akaririmbo mukuru w'isibo. Numvaga ko nakwigaruriye nkakora icyo nshaka byose nkabikora kuko numvaga kuzanegereza. Naribeshaga, uba meza yarihindukije, ndumva bisa nkaho ari ibintu byose ari wowe ubiyoboye. Ni ukuri uracyandimo, ndetse ubu ndumva byarancanze. Ibyo wakoze byose warabikoze, ariko nanjye intege zanjye urazizi, ndetse urumva ari bibi cyane. Ariko ndi mu muhanda ufunguye, ndacyagerageza kugushakisha, ariko ndacyareba inyuma sinkubona. Ndimo kugushakisha ndetse narakubuze. Ndagukeneye, ndagukunda, ndagukunda. Ndacyagerageza kugushakisha, kukubona byaranze. Rukundo, ibi byose ni amakosa yanjye, ndabizi. Umutima wanjye nta kindi umbwira uretse kunshinja amakosa. Indani muri njye ndabyumva, ndetse byarancanze kuko wowe ntiwari kubikora nkanjye. Iyaba ari we byari biriho, wenda wari kumpa urukundo nkanyugwa. Ndetse ubu nanjye ndumva byarancajije. Uri mu muhanda ufunguye, ngaho komeza wirebe inyuma kuko sinakugarura. Ndagushakisha, ndagukeneye, ndagukumbuye. Ubwenge bwaje ubujiji buhise, sinkubona. Ndacyagushaka ariko kukubona byaranze. Ni ukuri nshaka kukugumana, se ko ngukunda. Ni akaririmbo ndakabatuye mwese.